Nongere mbasuhuze kandi mbaha ikaze, nizere ko mumeze neza. Ni Harerimana Domitien, umwarimu wa muzika, umwarimu wanyu mubana umunsi ku munsi. Turi kuri Harerimana Domitien GS, aho dukurikirana amasomo ya buri munsi. Nongere mbashimire abanyeshuri mumpaye ibitekerezo, mukambwira neza uko amasomo agenda. Uyu munsi rero, nk'uko mwari mwabinsabye ngo nshyire n'imbaraga mu bantu batangira kwiga gitari, ngiye kubaha igice cya kabiri cy'umuntu utangira gitari, ariko ndabanza nyuremo gake mu isomo rya mbere nari natanze. Isomo rya mbere nari nahereye ku mirya ya gitari. Ngira ngo nongere nibutse ko tubara duhereye hasi, hano hasi ku murya mutoya, umurya mutoya, tuzamuka tujya hejuru. Umurya wa mbere ukitwa mi, cyangwa se usona inota rya mi, ubwo abakoresha Icyongereza ni E. Umurya wa kabiri ni C, cyangwa akaba ari B nyine mu Cyongereza. Umurya wa gatatu ni sol, cyangwa se usona inota rya sol. Umurya wa gatatu, kabiri navuze ko ari C cyangwa B. Umurya wa gatatu ni sol cyangwa G. Umurya wa kane ni re, ni re cyangwa D, re. Umurya wa gatanu ni la cyangwa A. Umurya wa gatandatu nawo ni mi. Ubwo tukavuga mi, si, so, re, la, mi, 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 si, so, re, la, mi. Ngira ngo urabibona neza, gitari urayibona, ni mi, si, so, re, la, mi, cyangwa se E, B, G, D, A, E. Nimero ya mbere na nimero ya gatandatu byose bisona inota rimwe, cyangwa amazina yabyo namwe ni E yo hejuru na E yo hasi ya bass. Mi, si, so, re, la, mi, mi, si, so, re, la, mi, cyangwa tukavuga E, B, G, D, A, E. Ngira ngo rero amazina y'imirya nari nayavuze mu isomo rya mbere, mu gice cya mbere cy'abatangiza, abatangira kwiga gitari. Umaze kumenya rero, ikindi navuze ni izi nzu urabona hano kuri fingerboard, cyangwa kuri uru rubaho dufatiraho amanota. This is a fingerboard. Kuri fingerboard dufiteho za frets, cyangwa utu twumba dutandukanya, tugenda dutandukanya igice kugeramo hano hasi, guhera ku nzu ya mbere. Izi fretboard cyangwa se izi nzu, inzu ya mbere, ya kabiri, ya gatatu, ya kane, ya gatanu, ya gatandatu, ya karindwi, ya munani, ya cyenda, ya 10, 11, 12, inzu ya 12 gukomeza kugeramo hasi. Izi nzu rero zitwa nyine fretboard, zikaba ziri kuri fingerboard cyangwa uru rubaho nyine dufatiraho amanota. Izi fret hari n'abazita mu Gifaransa, ngira ngo bazita case, nibyo. Izi fret rero nizo zidufasha kugenda tumenya ngo turaha, tugenda dutandukanya. Ariko ngira ngo abatangizi, si ibyo nkeka, ni nako bimeze, dukoresha izi nzu eshatu. Inzu ya mbere, urutoki rwa mbere rugacuranga nyine mu nzu ya mbere, urutoki rwa mbere uru, urwa kabiri, urwa gatatu, urwa kane, kuko igikumwe kiba kiri inyuma. Urwa mbere rucuranga mu nzu ya mbere, urwa kabiri rugacuranga mu nzu ya kabiri, urwa gatatu rugacuranga mu nzu ya gatatu. Utazakora ikosa ryo kwitiranya intoki ngo usange urwa mbere warukoresheje mu nzu ya kabiri cyangwa iya gatatu. Nuko intoki ziba zigomba gukurikirana. Yagira ngo ibyo birumvikana. Nkuko nari nabivuze rero, nongeye no gusubiramo, iyo twiga umwitozo wa mbere duhera ku mugozi wa gatandatu, wa mugozi ufite inota rya mi cyangwa E. Tukawusangaho amanota atatu. Inota rya mbere riri mu nzu ya mbere. No, inota rya mbere ni vide nyine, ni mi. Ni mi ukubita utayifashe. Inota rya kabiri riri mu nzu ya mbere, aho ufatisha n'urutoki rwa mbere. Inota rya gatatu rikaba mu nzu ya gatatu, umugozi wa gatandatu. Ubwo tuyicurangiye rimwe ni rekura, fata mu nzu ya mbere, fata mu nzu ya kabiri, rekura, fata mu nzu ya mbere, fata mu nzu ya gatatu. Inota rikurikiyeho cyangwa umugozi ukurikiyeho nyine wa gatanu, ari wo la cyangwa A, uriho amanota atatu nawo. Iyi ni imyitozo y'intoki. Biteguriza intoki zawe kuzasunikira amanota rimwe akavuga. Ni imyitozo y'intoki rero iyi ngiyi. Ku murya wa gatanu hariho amanota atatu. Hariho inota rya la nyine dukubita tudafashe, tugafata mu nzu ya kabiri n'urutoki rwa kabiri, tugafata no mu nzu ya gatatu n'urutoki rwa gatatu. Twateranya bikaba, urumva ko ni amanota atatu. Tugiye ku mugozi wa kane, nawo bimeze kimwe. Turawukubita tutawufashe nyine nk'uko uri kubibona hano. Kubita tudafashe, dufate mu nzu ya kabiri n'urutoki rwa kabiri, dufate no mu nzu ya gatatu n'urutoki rwa gatatu. Ku mugozi ukurikiyeho wa gatatu dufiteho amanota abiri. Wibuke ko umugozi witwa solo cyangwa G. Amanota atatu, abiri. Dufite inota rya solo nyine, umurya dukubita tudafashe, tukagira n'inota dufata mu nzu ya kabiri n'urutoki rwa kabiri, kubera ko nirwo rukora mu nzu ya kabiri. Tukamanuka hepfo tukajya ku mugozi wa kabiri, aho dufite amanota atatu. Irya mbere turakubita tudafashe, kandi nibutsa ko uwo murya wa kabiri nyine witwa C cyangwa ukitwa B. B mu Cyongereza, C ni Igifaransa, ku bakoresha izo ndimi mu buryo umwe akoresha rumwe undi agakoresha urundi, kugira ngo ubwo ukoresha C ni C, ukoresha B nyine ni B. Dufiteho amanota atatu rero: irya mbere tudafashe, irya kabiri tugafata mu nzu ya mbere n'urutoki rwa mbere, irya gatatu tukarifata n'urutoki rwa gatatu mu nzu ya gatatu. Ya ni turarekura, tugafata mu nzu ya mbere, tugafata mu nzu ya kabiri, noneho tukarekura ku mugozi wa mbere witwa mi cyangwa i, tukarekura tugafata mu nzu ya mbere ndetse no mu nzu ya gatatu. Wabiteranya byose bikaba rekura, fata, fata, rekura, fata, fata, rekura, fata, fata, rekura, fata, rekura, fata, fata, rekura, fata, fata. Noneho ushaka guturuka hasi, urumva wakoze umwitozo. Reka nteko kubivugiramo ngira ngo wumve. Kasubiremo ngenda gake. Noneho uturutse hasi ukora ikinyuranye. Wari uri gukora rekura, fata, fata, none ugiye gukora fata, fata, rekura, kuko urahera hano hasi, hano ushoreje: fata mu nzu ya gatatu, fata mu nzu ya mbere, rekura, fata mu nzu ya gatatu, fata mu nzu ya mbere, rekura, fata mu nzu ya kabiri, rekura, fata mu nzu ya gatatu, fata mu nzu ya kabiri, rekura, fata mu nzu ya gatatu, fata mu nzu ya kabiri, rekura, fata mu nzu ya gatatu, fata mu nzu ya mbere, rekura. Ubwo kasubiremo nturutse hasi. Utangira ufashe urutoki rwa gatatu, nirwo rukora mu nzu ya gatatu, ugira ngo uri kubibona, urabibona hano kuri manche. Fata, fata, rekura, fata, fata, rekura, fata, fata, rekura, fata, fata, rekura, fata, fata. Fata, rekura, fata, fata, rekura. Ntawe nibeshye buriya, reka nsubiremo. Fata, fata, rekura, fata, fata, rekura, fata, rekura. Uzirikane neza ko ku mugozi wa kabiri, wa gatatu, waba umanuka cyangwa uzamuka, hari amanota 2. Hari ikinyuranyo wambukiranya nyine ujya ku migozi yo hasi. Niyo waba uzamuka niko bimeze. Fata mu nzu ya gatatu, fata mu nzu ya mbere, rekura, fata mu nzu ya gatatu, fata mu nzu ya mbere, rekura, fata mu nzu ya kabiri, rekura, kubera ko umugozi wa gatatu uriho amanota 2 gusa. Fata mu nzu ya gatatu, fata mu nzu ya kabiri, rekura, uri ku mugozi wa kane. Fata mu nzu ya kabiri, ya gatatu, urutoki rwa gatatu, ngira ngo uri kubibona neza, ugafata mu nzu ya kabiri ukarekura, ugafata mu nzu ya gatatu, ku mugozi wa gatandatu niho ngeze, ugafata mu nzu ya mbere ukarekura, noneho ugateranya byose. Ubu ngeze hasi, noneho nkazamuka. Noneho uko umwitozo ugenda uwumenyera ushobora kwihuta. Ni ukuvuga ngo uko ukora umunsi ku munsi niko ubwihute bugenda bwiyongera. Hano ku kiganza cy'ibumoso ushobora gukoresha urutoki rumwe rw'igikumwe. Genda gake. Cyangwa se ushobora gukoresha intoki ebyiri, igikumwe kikamanuka cyarangiza imirya itatu, noneho ugakoresha urutoki rwa mbere. Ahubwo kano ukiteho cyane. Ni ukuvuga ngo noneho igikumwe cyamaze kumenyera, kubera ko nicyo cyakoze imigozi yose. Noneho ugiye gukoresha intoki eshatu, ukamanuka igikumwe kigakubita kugeza ku mugozi wa kane, wagera hano uwa gatatu ugakoresha urutoki rwa mbere, ku mugozi wa kabiri ugakoresha urutoki rwa kabiri, ku mugozi wa mbere ugakoresha urutoki rwa gatatu, noneho uzamuka ugahera ku rutoki rwa gatatu nyine, wagera ku wa kabiri ugakoresha urutoki rwa kabiri, wagera ku wa gatatu ugakoresha urutoki rwa mbere, igikumwe kikongera kikagaruka. Reka nsubiremo. Uri kubibona hano? Ubonye? Urutoki rwa mbere ubu nirwo ngezeho, rwa kabiri, rwa gatatu, Ibi bizagufasha kumenyereza intoki zawe kuzikoresha, ku buryo no mu ndirimbo runaka igihe uzaba ukeneye kunyuranyuranya intoki zose zizaba zimaze kumenyera. Umugozi wa mbere urutoki rwa gatatu, wa kabiri urwa kabiri, uwa gatatu urwa mbere, noneho igikumwe kikagaruka ku migozi itatu yo hejuru. Wabibonye? Yes, ngira ngo ibi umaze kubikora neza nyine, intoki zawe zimaze kumenyera, ujya ku kindi gice cyo gufatira amanota rimwe. Ariko mbere yo kukijyaho ushobora kugerageza gucuranga ibintu biri melodique cyangwa bitanga melodi yumvikana. Urugero, usesi wacu hari uburyo bwinshi. Reka hari indirimbo nyinshi wacuranga kugira ngo umenye ko wamaze kubimenyera. Urugero ni nk'iyihera. Urabona hano nka Happy Birthday to You, wacuranga so, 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 so. Urabona izindi sol ebyiri, so, so. Ndi mu nzu ya gatatu, ndi mu nzu ya gatatu ku mugozi wa gatandatu. So, so, la, la, nkayikubita ndafashe la, so, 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 la, so, nkagaruka kuri sol mu nzu ya gatatu, so, so, ugira umunsi mwiza. Urabona ko mfite imirya ibiri yo hejuru. Ugira, gira, ndi gukubita inshuro eshatu, inshuro ebyiri, nkagaruka hano, ndi mu nzu ya gatatu, ndi mu nzu ya gatatu, kugira ngo urabibona. Urabona ndakubise mu nzu ya gatatu amanota abiri, njya ku mugozi wa gatanu, nkukubise ndawufashe, nkagaruka handi nahereye, nkajya hano munsi mu nzu ya gatatu n'urutoki rwa gatatu, noneho ngasoreza hano agace ka mbere mu nzu ya kabiri n'urutoki rwa kabiri, nkasubiremo amanota abiri, irindi ngakubita ntarifashe umurya wa gatanu, nkagaruka hahandi nahereye, nkajya munsi yaho n'urutoki rwa gatatu mu nzu ya gatatu nyine, ngasoreza hano. Noneho hagakurikiyeho n'ubundi bijya gusa, ni hano mu nzu ya gatatu n'urutoki rwa gatatu, harimo inota ry'umurya wa kane ntawufashe, agaruka hano mu nzu ya gatatu ku murya wa gatanu n'urutoki rwa gatatu. Agace ka mbere ni aka kabiri, mfashe mu nzu ya gatatu, nkarekura umugozi wa gatanu, nkagaruka hano nahereye. Aka ni aka mbere. Aka kabiri noneho urabona ko hano nkoresheje umugozi wa kane ntawufashe, nkagaruka hano mu nzu ya gatatu. Noneho agapariti gakurikiraho ni hano, ni amanota amwe nuko asa, so, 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 isoro ni hejuru, so, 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 mi, do, si, la, so, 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 iyi ni solo yo hejuru, so, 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 mi, mi, hano ku mugozi wa kane mu nzu ya kabiri, mi, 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 do, do, hano mu nzu ya gatatu ku mugozi wa gatanu, do, si, si, la, fa, fa iri ku mugozi wa kane, fa, fa, mi, ku mugozi wa kane wa re, fa mu nzu ya gatatu hari fa, fa inshuro ebyiri, mi, do, re, nkawukubita ntawufashe umurya wa kane, re, do. Ngira ngo mu gice cya kabiri nzagaruka mbereka uko wacuranga melodi zitandukanye ukoresheje imirya yo hasi n'iyo hejuru. Ngira ngo rero reka nkwifurize kugubwa neza, kandi nizere ko isomo riri bukugwe neza wowe ugitangira gitari, kuko ibi ni byo guheraho. Menyereza intoki zawe gusunika imirya amanota akavuga, ku buryo nitugera ku cyiciro cya kabiri cyo guhuza amanota menshi intoki zawe zizaba zaramenyereye. Gubwa neza, murakoze.